Mureke ntangire mbasuhuza. Icyatuzinduye turakizi, simbatinda mu magambo, sako umwana afatanya nanjye, bityo tukumva ubushishozi. Abahuza rero nibahuguke, kuko tugiye kuvuga ikintu cyanakuzanira abakunzi, kikanakubakira umuryango, cyagutera ishema mu bandi. Twicyo tugendera aha ngaha si ukuryoshya umuvugo wacu, si no gusigiriza amagambo. Intego yacu ni iya twese rero dusangiye nk'umuryango, ariyo guteza imbere imibereho bikajyana n'isuku iwacu. Byiswe wenda irushanwa urebye, ariko tugendere guhwitura abataramenya umuti urambye wo guca bwaki ndetse n'umwanda. Twabikweretswe mu magambo maze bihinduka ingiro iwacu. Tukiri aho, harimo abumva ibyo kurya neza, kumva yuko bitamureba, kumva byamusaba ibihenze, keretse wenda iyo ahumirije nka rimwe mu mwaka akaba yiteye icyuma akagura wenda akavuga yumva ari bwo yariye byahatare, nyamara byahe simbipinze, akavuga wenda n'ak'ingenzi. Burya biterwa n'icyo ukunda, ariko nanone gasaba byinshi. Hariho ibyagufasha utagomye nyine gusesagura umutungo, ndetse ugasanga birusha cyane umumaro ka kavuga dukunda. Uti nk'ibihe? Nka burya wifatiye indyo nziza iriho ikijumba n'imboga rwatsi na voka, uba uyifite hafi, ufite ibishyimbo, amashaza yawe, kugira ngo waba uriye nabi, bitakugoye, bitaguhenze. Erega ibintu byose byabaye imibare. None niba wankurikiye neza, ameza yacu bwagizwe n'iki? Hariho ibyubaka n'ibitera imbaraga nyinshi umubiri wacu, hakaba ibiza ari nk'urukingo, aribyo bizawurinda indwara. Naho rero ukabona umuntu arimo kugendana igufu, nta muzi ukimuzaza, ari gukandagira isi ikiyasa amasegonda make, umuhakiva akacyararika hariya, ngo utiye baba ngo urabuwande, ngo utiye baba ngo urabuwande. Se ntibagukangurira guhinga akarima k'igikoni, nyamara ukica amatwi ugatungwa n'ibyo uhaha, ndetse ugasanga byanatakaje vitamine kuko ubihashya biri ku zuba, ngo utiye baba ngo urabuwande. Se ntibakubwira bati koresha amazi meza n'umuti w'isabune ukabyumva, maze ejo warema isoko za mbuto ukaziha? Imbuto ni nziza, ni iz'ingenzi, ariko ukabyica ukaziha utakarabye, ntiwibuke kuzironga, aho kugutunga zikagusenya, ngo utiye baba ngo urabuwande. Se ntibakubwire bati koresha ubwiherero bufite kandagira ukarabe, bakagosorera mu rucaca, maze ntiwibuke ko wakuye amamikorobe, ndetse ko wikururiye umwanda wagaciwe mu buryo bwose, mutiye baba ngo urabuwande. Se ntibagukangurira, mubyeyi, guhora wibuka isuku yawe y'intoki, wakarabye mu mazi nyine asukuye, maze ukabyumva na mbere y'uko baby ibere bigasa nk'aho ari umutwaro, mutiye baba turaba bande? Se ntibatubwira bati dukunde isuku, dusizaniye gusenya icyitwa umwanda, ibyo tukabyumva, tuti ngo leta nayo iragora, ari twe bibyarira inyungu nyinshi, mutiye baba turaba bande? Gusa si mwebwe ndimo kubwira, kuko mwe mbizi mwahuguwe, isuku ndabizi ifite ikibanza, ariko hashakwa 100 ku rindi, ntibibe kandi gusa umuhango gusa ngo ni uko nyobozi yaje ye. Burya umubyeyi ufite ikibondo ashaka yuko kiba ikibonke, bikaba ibyago iyo abona umwana adakura, akanga akaba akazingo ataracikanywe n'urukingo. Iyo batabyise kumumanya, babihereza ku mahumanya, n'amata yose bakagurisha, n'amagi yazo bakayateza, nuko akana kakaba intere. Nyamara byagera mu kabwibwi, umugabo akaza kuba 8, nuko bwakigatongora, bati ubu baturogeye kandi jugujugu no mu bavuzi, bati mutange inyama y'igaju nihungurane n'utubaciye. Umwana wabo agaca bareba bwakiyiswa mu ruziryari. Ngizo rero ingaruka mwumva zo kutabungabunga iminsi imwe 1000 muhora mwumva. Umwana wawe bituma azongwa ntanarenga iyo gimureba. Ngaruke ku isuku n'isukura. Igihugu cyacu kirakunzwe, uhageze ashimira isuku yaho, maze bakumva bahatura bakahatinda bakihareba. Jaride nziza ikurura abantu, burya ngo ni isuku muri byose. Maze ugasanga umuntu ari aho aravuma abantu abagaya cyane, kandi yihagazeho mwumve, abantu banze kugera iwanjye ntawe unsura, reka nkubwire, yewe cya kigunda bya bishingwe ntaho babica bagusura. Isuku si umusiri, buriya nyifata nk'aho ari igihango cyanakuzanira abakunzi, kikanakubakira umuryango, cyagutera ishema mu bandi, maze ugatandukana n'umwanda. Ba nyakubahwa bo mu gikoni barabirunguza bikaryoha, bamwe ugasanga amarira menshi, abagabo babo ngo iyo batashye bajya ku meza biganyira, ari nko kurangiza uwo muhango. Reka mbarangire umuti shenge, iyo suku yibuke mu byo uteka, naho utekera uhasukure, n'ibyo utekera mubikeshe, n'ibyo uriraho ubisukure, nawe ubwawe n'ubukeye nibwo utazabura peta ubundi. Hari n'ikindi ngaruka rero ku musarane, nakumiro iyo udasukuye uteza akaga. Nk'umusarane rero ushimwa, si umwe uzapepera abagenzi, si umwe uzasiba abagusuye. Ubwiherero ni ubw'ingenzi, ngewe mbwita ibiro bihenze. Urinda worora si uwo mwanda, ubonye yaba ari agatungo kaguha ifumbire n'ifaranga. Siko rero niturandure tuwucyahe, maze tuzese imihigo yacu, bityo dushinjagirane isheja, kuko igishinja twagishenye n'ibyo mbisabiye n'ubundi. Murakoze. Nitwa Iruta Byose Michel, umusanzu wanjye n'uyu. Muhorane Imana.